ikibazo cy'umutekano kuki umuturage yenda guhura n'ibibazo kubera aya mabuye. Muradufasha iki? Ngewe icyo ngusaba nagusabaga izindi nzego kuko ubuyobozi bwa Masaka nta kintu bukora nta nicyo bidufasha muri icyo kibazo. Hano hari dosiye banayikwereke twakoze kwa hari na sera wa w'inkeragutabara umuyobozi w'umudugudu yasinyeho natwe twasinyeho nayibonye twasinyeho ewe na gitifu w'akagari yasinye iki bari kuri uwo muntu ntibazi ngo bakore icyo kibazo bagikurikira umuturage akaba arenze kugira ahura n'ibibazo ntibivuze ko bazatabara uko yapfuye njyewe niko mbona bazamutabara uko yapfuye nta nubwo kuva n'icyo gihe nta mupolisi wongera gukandagira nta n'inkeragutabara zihaje rimwe ntabarangira kwagaruka. Uyu ni umwe mu batwarasi bo muri uyu mudugudu wa Gitaraga mu kagari ka Gitaraga mu murenge wa Masaka barimo gutabariza umuturage witwa Mukandori Yansira umukecuru utuye muri uyu mudugudu uvuga ko amaze igihe kingana n'ibyumweru bibiri aterwa inkamba z'amabuye kugeza ubwo banamennye ibirahure by'urugi na rumwe mu rugi rwa korodoro rukangirika amabati asakaye inzu nayo akaba yaratangiye kugenda yangirika. Nazagutabara uno mukecuru impamvu amabuye yaterwaga buri munsi noneho bukeye turaza kubarabira kubafata nubwo umukecuru wakuraga kuriya yabaga ari mu nzu twavuga ngo ugiye mu nzu batazaguterura. Ubwanjye uriya mugabo bafashe yakorosinze hariya yitwa nde nta izina ntabwo ngikeka ndirebye kuri dosiye akorosinze n'igihe wamwifatiye neza n'ibitaka bikiri ku ntoke akorosinga aratumukorera raporo tumujyana ku murenge baramurekura baramurekura aragaruka ayo mabuye buri munsi n'ubu narayahangaha mpagaze hano batemwa amabuye avahe ava muri ruriya rugo nta handi ava kuko nawe urebye ukoresheje ubwenge ukareba ntabwo uhagarara ku muhanda ngo utere mu ibuye hano ntabwo bishoboka ava hariya muri ruriya rugo. Eske tugasaba ese igihe narayanihamagariye polisi eske ko umuntu mwamurekuye amabuye akaguma aterwa uyu muturage bigendera ikibazo uko kiri ye kintu nasaba nk'abanyamakuru mushinzwe kuba mwadutabariza bakadufasha mwadutabariza abayobozi bakaza bakaba bashyira umukecuru kuko ikindi gihe bazamutera bamwica ikindi gihe abantu batera amabuye hano bishagaragara ko banamwica kuko izi kazi nyinshi twahuye nazo kera bivuze kubakwa agaterwa urugi urabona uko barugize amubonye umwanya yanamwica. Turasaba inzego za leta naho hano ku murenge wa Masaka ntabwo bazi icyo bakora ku byo mvuga ndabivuga mpagaze ku maguru abiri iyo ubwira umuyobozi ukamuhamagara ugahamagara umuyobozi ugahamagara ribu byo ubwanye nawe mwihamagariye saa 3:25 agiye kusubiza arasubiza ngo nta kibazo kiraho n'ikindi bapfa ngo amabuye ntabwo tuza hafi njye nkubwira mpagaze kuri tele nibyo yabimubwira nanabwira nuko nitwa uwahamagaraga yarinde nari mpamagaye polisi bampa nomero yo hano ku murenge ubwo nari mpamagaye 133 bahita bampuza na hehe no hano arambwira ngo nanahaje none ikibazo gye si ikindi mvuga ikibazo cy'umutekano kuki umuturage yenda guhura n'ibibazo kubera aya mabuye muradufasha iki ngewe icyo ngusaba nagusabaga izindi nzego kuko ubuyobozi bwa Masaka nta kintu bukora nta nicyo bidufasha muri icyo kibazo. Hano hari dosiye banayikwereke twakoze kwa hari na sera wa w'inkeragutabara umuyobozi w'umudugudu yasinyeho natwe twasinyeho nayibonye twasinyeho ewe na gitifu w'akagari yasinye iki bari kuri uwo muntu ntibazi ngo bakore icyo kibazo bagikurikira umuturage akaba arenze kugira ahura n'ibibazo bivuze ngo bazatabara uko yapfuye ntibivuze ko bazatabara uko yapfuye njyewe niko mbona bazamutabara uko yapfuye nta nubwo kuva n'icyo gihe nta mupolisi wongera gukandagira nta n'inkeragutabara zihaje rimwe ntabarangira kwagaruka njye mparara buri munsi ese sinzajya ngo nanirwa sinzigira mu mirimo yanjye ese niwamara kumwica niho muzaza. Turagusaba rero umunyamakuru udufashije wadukora ubuvugizi wenda hari ukagera muri minisiteri y'ingabo mbona arizo zadufasha nk'abaha ntacyo badufasha mukaba mwadufasha mukabaza nk'abasirikare badukorera inzu hano Masaka wenda bakaba badufasha icyo kibazo ndumva bagikemura naho ku murenge abayobozi baho banze kugikemura kutereye amabuye mu muzi turamuzi atafashwe ngo abihanirwe abihanirwe hari mukeka ari iki kiri inyuma yabyo
Kicheka ko ari nko twaje gicekora amafaranga bamuha. Je navugisha ukuri nyo sko babaramuha. Kuki bataza ngo babikurikirane. Wahamagara akakubwira ngo gucyo kibazo turakize. Bugaragara ko umukecuru yaguzwe. Ntabwo wabyemeza uri umuntu w'umugabo uriya bigaragaza ko umukecuru yaguzwe. Wakonye wamuhamagara ngo baritera amabuye. Uriya mukecuru niwe atera amabuye. Agira abana babiri niba bari babagiye ku kazi. Undi ni umukobwa uranga aka niko katera amabuye. Ibyo biba aya mabuye bayatera asangaje. Batangira kuyatera ubundi barahinduye ubundi bateraga saa moya. Basigaye bagira batera saa kumi n'ebyiri na mirongo itanu. Bagira batera saa mbiri bagenda bahinduranya bahinduranya. Usibye kuba umwe mu batwara sibo yibaza nimba Mukandori ashobora kuzatabarwa. Ngaruko yavuye kuri iyi si ya Rurema ku ruhande rwa Mukandori avuga ko kino kibazo kimaze igihe kingana n'ibyumweru bibiri. Ngariko ubuyobozi bugasa nk'aho bwabirengeje amaso ngo dore ko umwe mu bakekwa mu kumutera izi nkamba z'amabuye yanafashwe agashyikirizwa ribu. Ngariko mu gihe gito agahita yongera akarekurwa. Baragenda baramufunga nibwo tugiye gutanga ubwo buhamya. Kumisibiri twumva ngo baramutatu baramufunguye. Ubwo rero ntabwo namenye ukuntu babigenje, sinamenye n'impamvu icyabiteye. Nabasabaga ko baza nibura hano kuri tere bakareba aho aya mabuye aturuka, bakareba n'ikibitera bakadusobanurira. Ubwo rero ntabigeze, ubwo ntabwo baje kugenzura ibyo bintu. Mukeka aya mabuye muyaterwa n'umuturanyi hari icyo mwaba mupfa? Mupfa ntabwo namenye ibyo ari byo kuko amabuye aturuka mu rugo rw'umuturanyi hariya. Icyo rwose nta kindi kintu kiremereye nzi twapfa kugira ngo nterwe ayo mabuye. Uretse ko ari akantu k'ubutaka hariya wenda ni nabo babyivugiye. Ubuyobozi bwababaza bakavuga ngo dupfe ubutaka. Niba rero aribwo bwatuma nterwa amabuye simbizi. Icyifuzo cyawe kuri ibi ni iki? Icyifuzo se rwose ni uko bareka abo n'abaturage bakabaha n'uruhushya bakabemerera, nibara bagakandagira hariya niho haba umutekano wo gushaka uwo muntu kuko niho aturuka. Uwo muturanyi wawe yitwa nde? Yitwa Mutuye Maria Donatire. Niwe uyagutera na abana be ibivugwa ko mupfa ubutaka bwo babivugiye? N'uyu munsi ugiyeyo babikubwira. Aho ho ni ikintu gihora kivugwa buri munsi rwose. Ibyo gukeka ko ari abana be nta bana afite bantera. Nawe ni umukecuru nkanjye sinzi ko yabasha kubyuka ngo ajye gutera aya mabuye. Ariko nkeka ari abapangayi wenda babiwe cyangwa se abaturuka ku muhanda. Gusa icyatwereka ko uwo muntu agafatwa n'uko bareka abantu bagakora uburinzi hariya mu rugo rwabo. Uwo wari wafashwe agashyikirizwa ribu ni muntu ki? Ni umupangayi we? Ni umupangayi. Bari bamufashe se ko katera? Bamufashe ibuye ryari rimaze kwikubita hariya ku rugi. Uriya mukobwa akebutse gutya abona umuntu yirutse hariya. Ubwo abantu bamwirutseho bashinze umutekano nuko baragira baramufata. Ubwo rero bakavuga ko abeshyerwa nta kundi. Uwimana Pio umukuru w'uyu mudugudu wa Gitaraga nawe ashimangira ko ikibazo kiri hagati ya Nsira ndetse na Narongo ngo ari imbibi ngo ndetse n'ubuyobozi bukaba bwaragerageje gukemura kino kibazo. Ngo ariko uyu muturanyi we Narongo akanga akababera ibamba. Murakoze. Nitwa Uwimana Pio, ndi umukuru w'umudugudu wa Gitaraga hano muri uyu muryango. Kuko muri iyi miryango baturanye havutsemo ikibazo cy'amabuye cyaterwaga umukecuru witwa Mukandori Asira, ariko na n'ubu kikaba kigikomeje. Ariko inzira twabonaga ni muri iyi korodoro urebye, kuko twagerageje no gufatanya n'abashinzwe umutekano ndetse n'abatwara sibo dukorana hano ku mudugudu n'izindi nzego, tuza kubafatira umusore umwe ateye ibuye ari nimugoroba. Turamufata tumushyikiriza inzego z'umutekano, ariko baramurekuye. Aho bamurekuye ndetse byabaye n'ibibazo bikomeye, kuko
mbere bateraga ibi ama ibintu by'ibinonkori ariko biremereye uburyo bamenye ibirahuri byose byo funzwe kugeza none batera ikazajya bigwa bikubita ku rugi rwo muri corridor rwa Tetex rujya naho rusaduka ubu aho bamuri kuriye noneho hajemo ababuye aremereye cyane cyane no gushakisha noneho bigaragara ko hashakishwa abantu bahatuye muri uwo muryango haba harimo umuntu uri kurusingamo cyangwa uri gutembera bakaba ari mute ndetse kugeza naho abatwara sibo bagiye bacika intege kuba bambwira ati se ko twafashe umuntu bakaba bamurekuye kandi arito gihanga kugeza ubu rero twitabaje inzego z'umutekano inzego zinkure z'akagari ndetse n'inzego z'umurenge ikibazo ba twavuga kwenda izi ngo zombi zaba zipfa hari hari ikibazo kijyandanye n'imbibi ariko nacyo twakigezeho tubafasha kugikemura ariko umukecuru wa hano ruguru witwa Mutema Maria Donatella akunda kwita Narongo arabyanga afatanyije n'umukobwa we tumukorera raporo tubyohereza mu kagari komite akagari gafatanyije nabo bakorana inzego z'umutekano na SEDO baraje nabo baza muri iki kibazo cy'imbibi bamwe baramwereka aho imbibi za cyane cyane ko hamwe na hamwe hagaragara imiyenzi umukecuru nabwo arabyanga ubwo akagari kamusaba ko azaza ku kagari bakamukora raporo akajya ku murenge nyuma y'ayo makimbirane y'imbibi niho hatangiye guterwa amabuye none kuba uwo yarafashwe agafungurwa mukeka ari iki kibi yihishe nyuma kuba ubwo tuje kureba Narongo akifungirana mu nzu yaba itangazamakuru akakurivugisha yaba n'ubuyobozi bw'umudugudu nabwo ari umwe akanga kubavugisha ibyo bishushanyije iki yarafashwe bambwiye ko ngo basanye nta bimenyetso ngo bigaragara ngira ngo bashaka ko tumufatane ibuye ariko mu by'ukuri ibimenyetso byari bihari ko twamufashe asohoka mu kantu k'agatoilette yahagaragamo agatera agisohoka inzego z'umutekano n'abatwarasi bahita bamufata kuba adashaka wenda kuvugisha itangazamakuru sinzi impamvu kuko nakomanze umukozi arahari niyo afungura wenda akatubwira ko atanahari byari koroha mbese ibyo igisigaye ni ugukomeza gukurikirana tugasaba inzego z'umutekano zisumbuyeho kudufasha kuko ibibazo birakomeye ntabwo byose kuko bishobora kuzavamo n'uko batera umuntu akaba banamukomeretsa cyangwa akaba yanapfa kuko buri joro amabuye aravuga kandi ku buryo bukomeye uwo yari wafashwe yitwa nde wafashwe yari umupangayi wa hano yari umusore wa hano w'umupangayi ubwo yari akihaza yari amaze igihe gitoya bigaragara ko n'ibyo akora ashobora kuba ari akoreshwa kuko mu gihe ataramara nk'ukwezi hano kandi ibyo ari byose narwo yari azi ni umuryango aya mazina ye turi afite muri raporo ubwo ndaza kuyaguha we kuko nyifite muri raporo twashatse kumenya impamvu Narongo atera amabuye uyu muturanyi we Mukandori yifashishije abapangayi be tunyarukira mu rugo kwa Narongo bakimara kubona ko turi itangazamakuru niko kwihindira mu nzu maze inzugi bazegekaho bwangu turakomanga kugira ngo bemere kutuvugisha bararuca bararumira twaje gusubira nayo n'umukuru w'uyu mudugudu nawe arakomanga biranga bibi by'ubusa twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ku murongo wa telefone Segatashya Alexis avuga ko kino kibazo bakizi ngo ndetse no kuri uyu wa gatatu ku isaha y'8 byari biteganyijwe ko barajya gukemura iby'iki kibazo cya mbere kiriya kibazo turakizi wenda icyamutwara tuvuga kuri ko babaye kukirengagiza no kuri ku rwego rw'isibo ariko nk'umurenge turakizi bagiyeyo umunsi wa mbere akimara guterwa amabuye avuga ko n'umuryango wari
umuryango wa ikirahuri wari wamenetse ku munsi wa ubukire twagiye amakuru twamenyeje kerewe cyanayo na komana nge nigiriyeyo Diana na Daso na Nerizavu hari hari n'umutwara Sowaho twaramuhamagaye umutwara Sowaho turimo kuri umudugudu turabateranya bombi ari umuturage uvuga ko baba bafitanye amakimbirane ari umutera amabuye ariko mu by'ukuri tubura umuntu waba baterana amagambo kubera ko bafitanye ikibazo cy'imbibi ikibanza byegeranye ko bahana imbibi ari uwateba amabuye tubura uwabakeka icyo twakoze twabaturage bombi n'abari bari hafi aho bababwiye ko yari batera imbunda mu bikorwa bitemewe niba ari imbibi ubuyobozi bugomba kuza bukabukemura ikibazo cy'imbibi iki gihe twari turi muri guma mu rugo muri iyi guma mu rugo ishize ariko twumvikana ko iyi guma mu rugo nirangira tuzaza tukabakemura ikibazo cy'imbibi ikijyanye no gutera amabuye twagerageje kudiporoma inzego z'umutekano yaba ari amazu baba baturanye kugira ngo turebe ko hashobora kugira uwafatwa hari abo twafashe bakeka bashyikirizwa ribu rya Masaka mbere hafashwe umudamu bwa kabiri hafatwa umugabo niba atari umusore wari umupangayo yego ribu nyuma yo gukurikirana ngo yaje kumurekura ko yasanze nta shingiro bifite rero ubuyobozi bw'umurenge iyo ribu yakurikiranye nk'ubugenzacyaha ikaza gusanga nta kintu kuko bifatika cyatuma ikomeza kumufunga ntabwo tubyinjiramo amakuru twaje kumenya avugwa n'abaturage badusabye ko amajwi n'amashusho yabo bitakirwa ahagaragara ngo nuko uyu Narongo afite umuhungu uri muri polisi ndetse unakomeye ariyo mpamvu batera uyu muturanyi wabo inkamba z'amabuye abafunzwe bagahita barekurwa bwangu aricyo basaba ko ubuyobozi bwo hejuru bwakagombye kumanuka bukarenganura uyu muturage ngo kuko umutera izi inkamba z'amabuye no kumwica yamwivugana BTN TV mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.